Wani muri aya masaha uyu ni umwanya tubagezaho amakuru agezweho ku buryo burambuye ariko mbere yuko tuyabaramburira reka tubanze tubabwire ingingo nyamukuru zigize amakuru yacu none mu gihe mu turere dutandukanye tw'intara y'amajyepfo hari abaturage babangamiwe n'uko ngo zimwe muri kompani zicukura amabuye y'agaciro zirenga imbango zazo zikabangiririza imirima n'inzu ndetse kandi zikanga kubaha ingurane ikigo cy'igihugu gishinzwe mine peteroli na gaze kirasaba izo kompanyi kuguha abaturage ingurane ikwiye hari kandi abacuruzi mu kagari ka Bujyujyu ni mu murenge wa Muyumbu ho mu karere ka Rwamagana bavuga ko ngo bamaze iminsi bafungiwe inzu z'ubucuruzi ngo kubera kubananiza babasaba kwishyura amafaranga ya ejo heza y'umwaka wose mu murenge wa Musambira ho mu karere ka Kamonyi ho hari abatishoboye bavuga ko ngo babangamiwe no kuba iyo haje inkunga za leta zo kubateza imbere ngo bazihera abifashije baba bafite ubushobozi bwo gutanga ruswa bo bakavira maho naho kandi hanze y'u Rwanda ibihugu bya Kenya ndetse n'Ubudage byashyize umukono ku masezerano azemerera abanyakenya barenga 250,000 bafite ubumenyi bukenewe ku isoko ry'umurimo kujya gukorera mu gihugu cy'Ubudage Allo, waramutseshiri wanje. Utekereza ko guhora wiziganira n'umushu ari byo birenze? Natwe niko tubibona. Ubona nta cyakurutira kugaragaza impano yawe. Niko bimeze. So guys, uyu munsi tugiye kuganira ku gaseke. Agaseke njyewe gafite byinshi. Kamari, ese wowe kakumariye iki? Manudi, Manudi. Hello Manudi, niba iki uri kunkura mu kazi? Hello mabusha, byahe kandi noneho bimeze neza cyane. Umva ukuntu biri no guhumura. Ako Manudi, urumva nakumva ko ibiryo bihumura koko? Ubona nta cyakurutira umwuga wawe. Erega, natwe niko tubibona. Dushyigikiye buri kimwe agaciro mu buzima bwawe na irekure nshya. Buri wese arahishiwe wikwisondeka kanda akanyenyeri 140 uhitemo agaseke kawe ka Paxi zo guhamagara cyangwa akanyenyeri 345 urwego uhitemo bando za internet uryoherwe n'umuvuduko wa 4G Ikaze na none ntivuwane mukomeje gukurikira nge ndi pisa gahozo nje ngo tubane mu makuru agezweho ku buryo burambuye na makuru duhereye mu ntara y'amajyepfo y'u Rwanda aho mu gihe mu turere dutandukanye tw'iyi ntara y'amajyepfo hari abaturage babangamiwe n'uko zimwe muri kompanyi zicukura amabuye y'agaciro zirenga imbago zazo zikabangiririza cyane cyane imirima ndetse n'inzu ndetse kandi zikanga kubaha ingurane ikigo cy'igihugu gishinzwe mine peteroli na gaze kirasaba ko izo kompanyi zaha abaturage ingurane ikwiye nibyo tugezwaho na Daniel Dushimu Muremyi Amabuye y'agaciro bateye icyitegererezo kiradusenya amaze yacika nta kintu bigeze baduha duhere mu mududu wa Kankuri mu kagari ka Kibyimba mu murenge wa Kabacuzi mu karere ka Muhanga abaturage bane batuye muri metero nka 50 uvuye hari indani kompanyi ya Kominya hinjira micukura amabuye y'agaciro bari gutabaza bavuga ko iyo kompanyi yanyuze munsi y'amazu yabo agatangira gusaduka ndetse umwe muri bo nga kabagiye guhunga inzu kuko kuyibamo bisa no kwiyahura iyi nzu ibamo eh nyibamo ndifuze nuko badugurira none se guci kuko bihurira he nisimu kare ni simu kubera kuzamuka nubu ukora kwimenyetso byagaragaye baka kwikutwimura uretse abo bafitanye ikibazo na Kominya hari n'abarenga batanu bari bafite imirima mu kagari ka Gasharuko mu murenge wa Rongi mu karere ka Muhanga bavuga ko kompanyi izwi nka ETS Sindambe Simoni yayigaruriye aho kubaha ingurane ikwiye kagenda ibaha kimwe cya kabiri cy'amafaranga bari bumvikanye nyuma ndika yabima dufite ikibazo dufitanye na Simoni twebwe turimo ibihumbi miliyoni 200,200 yampaye miliyoni n'ibihumbi 300 ama 800 gusa 500 arasigara yivuze ko yaboneka kama amafaranga yanjye cyangwa akamvira mu butaka Umuyobozi wa ETS Sindambe Simoni kimwe na mugenzi we Habinshuti Jonas uyobora Kominya bose ntacyo bashatse kuvuga kuri iki kibazo nyuma yo gusoma ubutumwa twabandikiye na telefoni yabubandikiye ntibayifata
Hari kandi abaturage batanu mu kagari ka Gishyeke ko mu murenge wa Rukoma mu karere ka Kamonyi nabo baheruka gutakamba. Abasaba ubuvugizi babwira TV na Radio 1 uko kompanyi yitwe Tesikarinda Valesi yanyuze munsi y'amazu yabo yanga kubaha ingurane ikwiye. Gusa umuyobozi w'iyi kompanyi Kayiranga Darius akavuga ko bananiza kompanyi bayica amafaranga w'umurengera. Mo baracukura ubu ngubu barimo. Munsi hano. Barimo. Twagira ngo rero ube wadukorera ubuvugizi turebe ko wenda twarenganura. Hashingiwe kuri ibi bibazo ikigo cy'igihugu gishinzwe mine peteroli na gaze mu Rwanda RMB kirasaba kompanyi zicukura amabuye y'agaciro kubahiriza amategeko zigahingurana iko abaturage zikirinda kurenga imbibi ngo zijye mu ngo kuko bihanirwa n'amategeko. Abimwe mu bikubiye mu butumwa RMB yohereje umunyamakuru wa TV na Radio 1 kuri meri yagize iti: mbere yo gutangira ibikorwa by'ubucukuzi umuntu wahawe uruhushya agomba kubanza guha nyiri ubutaka ingurane ikwiye. RMB yongeye iti: uwahawe uruhushya abujijwe kurenga imbago z'aho yemerewe gucukura kugira ngo ibikorwa by'ubucukuzi bitajya mu mbago z'abaturage. Ingingo ya 54 y'itegeko rigenga ubucukuzi iteganya ko umuntu wahawe uruhushya rwo gukora ibikorwa by'ubushakashatsi cyangwa urw'ibikorwa by'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro wangiza cyangwa ukuraho imbago z'ahatangiwe uruhushya abakozi kusa ahanishwa ihazabu yo mu rwego rw'ubutegetsi ingana na miliyoni 5. Akeshi aha abaturage bataka bavuga ko kompanyi zicukura amabuye y'agaciro zinyuzani munsi y'amazu yabo zikabangiriza. Kompanyi zikunda kubihakana nka kominyayo uretse ababo mu mududu wa Kanka mu kagari ka Kibyimba naho icukura kuri site ya Rutarabana abamwe ibishyura ari uko ibonye bagiye kwirega mu nkiko. Ndetse n'amashusho dufite agaragaza ko umwe mu mazu y'abaturage ibishyura ari uko yamaze kugwa. Ibi abandi baturage babishingiro basaba inzego zishinzwe ubucukuzi kuyisaba ko igice mu bibazo by'abaturage itabanje kubashora mu manza. Daniel Dushimu Muremyi, TV 1 mu ntara y'Amajyepfo. Arakoze cyane mugenzi wacu Daniel. Dukomereza amakuru yacu kandi mu ntara y'Iburengerazuba, aho abatuye mu murenge wa Nyamyumba mu karere ka Rubavu ndetse no mu murenge wa Kivumu wo mu karere ka Rutsiro basaba ko umuhanda wacitsemo kabiri n'ikiraro cyari kiriho kigatwarwa n'ibiza uri mu kagari ka Busoro mu murenge wa Nyamyumba wasanwa, kuko ngo wahagaritse ubuhahirane bw'iyi mirenge yo mu turere tubiri two mu ntara y'Iburengerazuba. Ndetse ngo hakaba hamaze no kugwamo abaturage batandatu byanaviriyemo umwe gupfa abandi baviramo kumugara, nkuko tubigezwaho na mugenzi wacu Peter Clevan Seyimana. Urabona ngikintu kijyanye n'ubwikorezi nda muhanda tugira ngagahanda twari twahawe n'umukuru w'igihugu kahuzaga Rubavu na Rutsiro kagize ibibazo bikomeye wacitsemo ku buryo n'umuntu yahanyuze agwamo. Uyu muhanda uri mu kagari ka Busoro mu murenge wa Nyamyumba mu karere ka Rubavu wacitsemo kabiri ikiraro cyari kiriho nacyo gitwarwa n'ibiza. Ubu uyu muhanda uhagaritse ubuhahirane bw'abatuye mu murenge wa Kivumu mu karere ka Rutsiro bazaga guhahira mu murenge wa Nyamyumba mu karere ka Rubavu. Imvura yaturutse mu muhanda wa ruguru bigeye bakoze batawuhaye za ruhurura barangije bawerekeza muri wa wundi muhanda wa muhanda urangije uracikagurika. Mu gice cya Rubavu waracitse ko burundu kuburyo utabona nayo ikirenge cyapfa kunyura. No mu gice cya Rutsiro naho mu mudugudu wa Kagira naho waracitse, ariko wenda aho haracyari ahantu h'abantu bagenekereza ariko ndakinyabiziga cyane, ko hari abaturage babwiye TV na Radio 1 ko hari abaturage mu bihe bitandukanye baguye muri iyi nkangu yacitse aha hari uyu muhanda. Nyine hamaze kugwamo abantu benshi bagera muri 4 bari gupfa. Hamaze kugwamo abantu batatu. Muri abo batatu hari icyatubabaje cyane. Numugabo warugiye guhaha kugira ngo avuye guca ikiraka muri Rubavu birangira apfuye baramushyingura. Ubwo rero ako nakababara. Ku ruhande rw'abatuye mu murenge wa Kivumu mu karere ka Rutsiro birabagora kubona ibicuruzwa biturutse igisenyi mu karere ka Rubavu, cyane ko nta kinyabiziga gitambuka aha bitewe n'uko uyu muhanda wacitse cyane. Ingaruka biri kutugiraho ni inzara bitewe n'uko nda biribwa biri kubone umuntu kugira ikiribwa yagira ngo ajye gushaka amafaranga muri bavagurishe bikanga. Inzara zikabura. Ni nako kandi bigenda tuye mu kagari ka Busoro mu murenge wa Nyamyumba mu karere ka Rubavu nabo gutumiza ibicuruzwa mu mujyi wa Gisenyi birabagora kuko nta kinyabiziga gitambuka. Imvura iyo yaguye abana babo basiba kujya ku ishuri bituma
batabona aho banyura kindi kandi cyo dufite kuri uwo muhanda ubwo imvura yaguye ndamwana ujya ku ishuri no kuguma mu rugo ta mwana wa hafanga genda ubwo rwose batukuri ubuvugizi rwose bakati mu muhanda ahubwo abanyeshuri biga no kugenda umwana tukagira ngo ntarataha aratoga muri yago burumeze TV na Radio One byabashije kubona abavunitse baguye muri iyi nkangu yacitse ahari uyu muhanda amakuru atangwa n'abaturage ngo nuko abaturage bagera kuri batandatu mu bihe bitandukanye baguye muri iyi nkangu umwe bimuviramo gupfa abandi baviramo kumugara maze kugwa abandi batandatu mu gihe kingana iki uyu muhanda wakorwa mu gihe cyavuba ubuhahirane bwabo bugakomeza n'abatuye mu karere ka Rutsiro Meya Murindwa Prosperi uyobora akarere ka Rubavu mu kiganiro cyihariye yagiranye na TV na Radio One yabwiye ibi bitangazamakuru ko inyigo gukora uyu muhanda iri gutunganywa ubundi hagashakwa ubushobozi bwo kuwubaka Ronago navuga igihe umuhanda uzatangira kubakirwa tutararangiza inyigo ngo tubone n'amafaranga tubirimo kwabanje kwitegura ngo dukoreshe inyigo none tuzanakora ibintu birambye ibindi byose byagerageje ntacyo byatanze ko nikiraro kinini gifite porte ndende cyane rero kugeza ubu ngubu nuko duhagaze Bwana Murindwa Prosperi uyobora akarere ka Rubavu nubwo nta gihe avuga uyu muhanda uzaba watangiye gukorwa avuga ko n'ikigo gishinzwe ubwikorezi mu Rwanda RTDA nacyo cyamenye ikibazo cy'uyu muhanda hakaba hari ikizere ko uzakorwa mu bihe bya vuba ubuhahirane bw'abatuye mu mirenge ya Kivu mu karere ka Rutsiro na Nyamyumba mu karere ka Rubavu bugakomeza nta nkomyi Peter Crevanize y'Imana TV One mu burengerazuba bw'u Rwanda tugarutse dukomereza amakuru yacu mu ntara y'Iburasirazuba hari abacuruzi mu kagari ka Bujyugyu ni mu murenge wa Muyumbo mu karere ka Rwamagana bavuga ko ngo bamaze iminsi bafungiwe inzu z'ubucuruzi ngo kubera kubananiza babasaba kwishyura amafaranga ya ejo heza y'umwaka wose nibyo baganije mugenzi wacu Savio Kwizera maze dutegurira inkuru ikurikira Mu gitondo cy'tariki 11 z'ukwa 9 uyu mwaka nibwo abacuruzi bo mu kagari ka Bujyugyu mu murenge wa Muyumbo mu karere ka Rwamagana babyutse basanga amatangazo ku mazu bacururizamo ko batemerewe gufungura batubahirije amabwiriza y'isuku n'umutekano kubwo umutekano wabo amajwi n'amashusho byabo byahinduka abayobozi bacu bari kuza bakadufungira bakatubuza gukora kandi turimo kubara niho dukura skufizi twarabyutse dusanga ibyapa ku miryango mwakibonye kuriya na biriya cyose noneho twebwe twanga gukingura turavuga ati tureka dutegereze baze kuza buri abadusobanurira naje kubyuka ejo mu gitondo mbona buri nzu yari yo yose iri icyapa cy'uko hafunze mbajije bazuba nsomye icyapa mbona ngo n'umutekano n'isuku ubwo cyokora naje kuganira n'umuyobozi umwe ndamubwira se n'isuku n'ibyerekeye iki gusa naje kumenya ko gitifu w'akagari ari kuzenguruka hose barimo bafunga amabutike n'ubucuruzi abaturage bahangayitse ngo turahaha dute biri bugende gute ko batadutegurije ibyo ngo ntacyo byari bitwaye kuko basanzwe baza akamaro k'isuku n'umutekano gusa ngo icyabagonze kikanatuma badafungurirwa ni ukuba bataratanga amafaranga ya ejo heza kuri bo bikaba umwihariko kuko basabwa gutanga y'umwaka wose amacyo akaba 2018 iby'isuku byo nk'iyo kandagira ukarabe na puberi twabyitaye twategereje igihe bazira kuduha uburenganzira bwo gukora baje nko mu masaha 8 baraza baduca amafaranga harimo ay'umutekano harimo na ejo heza turayatanga ariko badutegekaga ngo dutange umwaka barazaga bakatubwira ngo dutange 2018 by'ejo heza twabwira ati nayo dufite murabona turi mu itangira ry'abanyeshuri mwakiraya niyo dufite ukabona nyine ntabwo bari gushaka yo ufite ubwo bari gushaka kubaha ayo ngayo bashaka ariko icyo gipapuro nabonye atari cyo bagendeyeho ko baje batugira ngo nidutange umutekano na ejo heza nayo twarayitanze ariko nyuma baza bavuga yuko ngo bashaka iy'umwaka 2018 ntago napfa kubibonera rimwe bisanzwe bizwi ko gutanga amafaranga ya ejo heza atari itegeko kumwena itanga ku bushake bwe ndetse akayitanga mu byiciro ariho bahera basaba guhabwa uburenganzira bwabo kuko biri kubateza igihombo jyewe uko mbyumva kuri radio numva bavuga ko atari itegeko ngo rero niba byarabaye itegeko ntago mbiza turasaba yuko batworohereza ejo heza igatanga umuntu ubishaka kandi buri kwezi gufungira abacuruzi bwo byateje ikibazo byumve nawe ubwawe bagutunguye ngo kinga utazi impamvu bagukingiye utanga umusanzu w'umutekano nta kindi kibazo ufite wenda urasora
keretse wandi yo haza kuba ngo ni umusoro w'umwaka undi w'ubucuruzi wabuze bikaba ngombwa kuba gahunda ariko ibyo isuku yari hari keretse batwigi bgana muhamya amani niwe wasinye kwitangazo rifungira abacuruzi akaba umunyamabanga ashingwa bikorwa mu murenge wa Muyumba mu karere ka Rwamagana aha kandi bivugwa n'abacuruzi akavuga kwitangazo ryatanzwe rihabanye na gahunda ya ejo heza kuko ari gahunda byiri zitandukanye uko itangazo n'ubyo rusinye ariko nta muntu urambira yuko icyo kintu cyabayeho kandi sinako bikorwa iyo bakubwiye ngo shyiraho pubere ushyiraho kandagira ukarabe kobera ko turakangura abantu gukaraba amazi meza ni sabune ugira ubwiherero bwiza iyo byarangiye ntago banga kugufungurira byaje heza n'ibindi bindi ntawe bihuri aramanda akivwa umuntu utubahirije ibijyanye n'isuku n'umutekano ariko ntago bavuga ngo nimba wishye isuku ngo noneho ngo ishyureje heza oya ni gahunda byiri zitandukanye gusa nubwo hakana ibi abacuruzi bavuga ko ubuyobozi bw'umurenge bwo butanga itangazo rimwe na rimwe butahageze mu gihe abaje gushyira mu bikorwa icyo cyemezo barimo n'ubuyobozi bw'akagari akaba aribo bakanyaga imyanzuro bafatira abo bacuruzi ibikwiye kugenzurwa Savio Kwizera TV1 Arakoze cyane mugenzi wacu Savio Kwizera tukiri muri iyi ntara kandi burasirazuba mu murenge wa Mugesera ni mu karere ka Ngoma harabavuga ko ngo bakibangamirwa nibura ry'ibicanwa nyamara mu bihe byatambutse haratanzwe amashyiga ya kijyambere yagombaga kuborohereza abo ntibayahabwa kubwo impamvu ngo batasobanuriwe kugeza n'ubu ngubu nkuko babiganirije Erwa Isengwe Ndereza se ntacyo baduhaye Izorondera zari budufashe nk'ibicanwa nda twacana nk'icyumwero tukabicana nk'ukwezi kose. Reka nabyo tugira. Ahubwo zo ducana iki? Nabyo tugira rwose. Nabiganjemo abatuye mu midugudu ya Rugarama na Gakindo mu kagari ka Kabongo murenge wa Mugesera mu karere ka Ngoma bavuga ko hashize umwaka muri ibi bicakwira kwijwa amashyiga ya kijyambere azwi nkarondereza ku ntego yo kubafasha mu kibazo kibura kibicanwa bakunze guhura nacyo ngo kuko ari bo bafashe kujya bakoresha ibicanwa bike n'umwanya muto bategura amafunguro gusa ngo siko byagenze kuko bategereje ko bagerwaho baraheba kugeza na nubu hashize byibuze n'umwaka ushize na twebwe zaturutse Ruguririya ziraza zigeze mu murenge bazisaranganya mu tugari twose ariko noneho asigaye twe naziye twiye tubona n'ubu harimo ubajira abangabo n'uwatakubwira n'isura yazo nanjye nazisanze ntaga none zibonye ndazishimira wapi amashamba yarashize ahubwo niyo mpamvu tuba tutari no kubona imvura neza ngo igwire ku gihe kubera kuzitema tuzicana ndondereza nazo twabonye kandi utundi tugari twarazibonye kandi hose byaratanzwe ariko twebwe aka kagari kacu kakabungo nta kintu baduhaye bashingiye ku kuba bakomeje kugorwa n'ikibazo cy'ibura ry'ibicanwa bifuza ko nabo ababifite mu nshingano babatekerezaho iki kibazo kigakemuka utundi tugari twarazibonye urugo ku rugo ariko mu kabungo twebwe nitwabonye nimba tukibaza dutandukanye n'utundi tugari nituba mu no murenge zikadufasha kuko buri urabona nk'ubu hano mwahoze mubireba imyotsi hejuru mu kirere n'umwe murayibona ni ukubera bya bintu ducana bidafatika n'ibikoma n'ibintuze bya sitarabage ugasanga ni ibintu turi gucana bidafatika ducana ibikoma tugacana ibigorigori mbega n'ibyo ngibyo nta nimwe tugira muri makeye twebwe tugabanyije ibicanwa noneho tukanarira kugerega buriyo wowe ufashe rondereza ukarondeza nyine ushobora no gushyira n'amakara ariko none biba bigabanije byibuze ya masaha yacu yo gukora tugomba gukora ariko rero tukagira n'igihe runaka cyo gusubira mu mirimo twifuzaga yuko natwe twaba nk'abandi baturage tukabona izo rondereza mudufashe mukadukorera ubuvugizi tukabona natwe rondereza nk'abandi tukabungabunga ibidukikije nyabura kurya natwe twagira umwuka mwiza turifuza ko izo rondereza zaza natwe tukazibona nk'abaturage bo mu Kabungo umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mugesera Ndayambaje Emmanuel avuga ko iki kibazo bakizi ariko bari kugishakira igisubizo ngo nabo bagerweho n'ayo mashyiga bityo bagomba gutegereza bihanganye itangwa ryabayeho ariko ntabwo bose barazibona ni gahunda ikomeza n'abandi bizabageraho ni ukwihangana kuko zimaze gutangwa mu tugari dutatu kuri dutanu utundi tugari tubiri ni gahunda ikirimo gukomeza kugira ngo nabo bazazibona ubushakashatsi bwakozwe umwaka ushize n'ikigo cy'igihugu kibarurusha mibare NICR ku mibereho y'ingo ku nshuro ya gatandatu ACV6 bwagaragaje ko hagati y'umwaka wa 2010
munani na bibiri na makumyabiri na rimwe abatekesha inkwi bavuye kuri 79% n'ibice 9 ku ijana bagera kuri 77% n'ibice 7 ku ijana abakoresha amakara bava kuri 17% n'ibice 4 ku ijana bagera kuri 17% n'ibice 5 ku ijana naho abakoresha gaze bava kuri 1.5% ku ijana bagera kuri 4.2% ku ijana Irwa Isengwe TV1 mu karere ka Ngoma Kuri wa gatandatu umuryango nyarwanda utabara imbabare Croix Rouge y'u Rwanda wifatanije n'ise kwizihiza umunsi mukuru wahariwe ubutabazi bw'ibanze aho uyu mwaka bwahujwe na siporo Savio Kwizera yahatubereye Umunsi mpuzamahanga wahariwe ubutabazi bw'ibanze uba buri wa gatandatu w'icyumweru cya kabiri cy'ukwezi kwa cyenda buri mwaka uyu munsi wizirijwe ku cyicaro gikuru cya Croix Rouge y'u Rwanda hashimirwa abakorera bushake ba Croix Rouge ku mirimo bakora y'ubutabazi ni umunsi wibanze ku bikorwa bya siporo bijyana n'isanganyamatsiko y'uyu mwaka igira iti ubutabazi bw'ibanze na siporo bamwe mu bakorera bushake ba Croix Rouge y'u Rwanda barahuza siporo n'isanganyamatsiko y'uyu munsi cyane nko musanga mubizi ku bibuga bigiye bitandukanye murabizi ko ahenshi ndetse n'ikipe nishobora kujya gukina hatari ubutabazi bw'ibanze ndavuga Croix Rouge muri makeya rero nkuko mwabonye ko ari umunsi mpuzamahanga wa Croix Rouge ku isi hose ubusanga dutanga umusada mu gutanga ubutabazi bw'ibanze muri Croix Rouge y'u Rwanda impamvu rero twagaragaje na siporo nuko muri rusange dukunda gutanga ubutabazi bw'ibanze muri siporo zitandukanye muri za basket muri za football mu myidagaduro mu kwirukanga mbese tugaragaza kugira ngo utange ubutabazi bw'ibanze aho umuntu agize ikibazo aho wese ni uburyo bwo gukangura umutabazi ko nawe yakwibona muri siporo na cyane ko gukora ubutabazi tabuza ko umutabazi yakora siporo ariko nanone bikaba bivuze ko igihe umutabazi ari muri siporo atagomba kwibagirwa ko hari abo bari kumwe bakeneye ubutabazi igihe bibaye ngombwa akaba yabafasha hari ugize ikibazo ubuzima busanzwe bakora bushashye bakura ruje dutabara ho rukomeye igihe cyo cyose bibaye ngombwa waba uri mu nzu rugenda waba ari muri gahunda yateguwe nta gihe na kimwe umutabazi adakora ubutabazi ushobora kuba uri kugenda mu nzira ukabona umuntu araguye kandi akeneye ubutabazi uramufasha ndetse byaba na ngombwa ubona ko afite ikibazo gikomeye ukamutabariza ugahamagara mu nzego zigukuriye ndetse ukabona hamagara ambulance uwo muntu akaza agabwa ubutabazi mu buryo bwihuse Mazimpaka Emmanuel umuyobozi w'umusigire wa Croix Rouge y'u Rwanda avuga ko usibye kuba uyu muryango wa Croix Rouge y'u Rwanda utanga ubutabazi cyane mu bikorwa bya siporo binajyana na gahunda ya leta yo kwita kuri siporo ku rwego rw'isi yose turizihiza umunsi w'ubutabazi bw'ibanze tukaba twibanze kuri siporo ari nayo nsanganyamatsiko y'uyu mwaka ubutabazi bw'ibanze na siporo kuko turazirikana yuko siporo ari ingenzi cyane siporo ni ingenzi cyane kuko iyo abantu bari muri siporo bituma barushaho kugira ubuzima bwiza ndetse bakagira nubwo buryo bwiza bw'imitekerereze mizima icyo gihe bigatuma bashobora no gutabara mu gihe haba abantu bari mu mikino igihe habaye impanuka runaka hakaba gutabara wa wundi ugize ikibazo biri ngombwa yuko atabarwa ikindi nuko nko mu rwego rwa Croix Rouge y'u Rwanda kwita kuri sport n'ubundi binajyanirana na gahunda ya leta y'u Rwanda kuko iyo abantu bari muri sport bituma bagira ubuzima bwiza bigatuma banagira n'imibereho myiza ndetse bigatuma banagira no kwiterambere rirambye kugeza ubu abakorera bushake bakuru wa Rouge y'u Rwanda bagera ku 100,000 mu Rwanda aba bahabwa amahugurwa bafasha gutanga ubutabazi bw'ibanze uko bikwiye bayahawe na kuri wa Rouge y'u Rwanda intego nyamukuru ya Croix Rouge ni ukugoboka abababaye cyane kurusha abandi abari mu kaga intego rero iragenda igerwaho kuko iyo turebye nk'umubare w'abahuguwe mu butabazi bw'ibanze abenshi bari n'urubyiruko nk'uko nabibabwiye bagera ku 65,000 abo bose rero barafasha nyine duhereye mu midugudu ndetse no mu bigo by'amashuri Usibye ibikorwa by'ubutabazi Croix Rouge y'u Rwanda isanzwe ifatanya na leta mu bikorwa bitandukanye byinshi byo kuzamura imibereho myiza y'abaturage Savio Kwizera TV1 Arakoze cyane Savio Kwizera n'amakuru ya TV1 mukomeje gukurikira reka noneho tugaruke mu ntara ya Majyepfo ni mu murenge wa Musambira mu karere ka Kamonyi harabatishoboye bavuga ko ngo babangamiwe no kuba iyo haje inkunga za leta zo kubateza imbere bazihera bifashije baba bafite ubushobozi bwo gutanga ruswa bo bakavira amaho Irwa Isengwe mu nkuru yaduteguriye
ari amafaranga batanga ngo abaturage biteze imbere rwose udafite 10 ku mufuka 20 ntacyo bakumarira iyo nyuma haje undi muntu uyafite bamushiseseka muri wa mwanya wawe ariko kuva hano kugera ku kagari n'ikibazo nabiganjemo batishoboye bo mu midugudu itandukanye ya kagari ka Cyangwa umurenge wa Musambira mu karere ka Kamonyi bavuga ko babangamiwe no kubiyo haje inkunga za leta zo kubatiza imbere bazihera basanzwe bishoboye baba bafite ubushobozi bwo gutanga ruswa bo bakavira maho gusha nindamu basasi haba abandi basaba umuti w'ikaramu udafite nk'ibihumbi 20 ngo umuyobozi w'umudugudu ntago yagushyira muri wa murongo arajya gushyiramo ayo mafaranga bayita ikiziriko urazi kari akanyana kaba karavutse ari ubwoya gusa ntako bakuziturira aba baturage batunga gatoki bamwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze bakunze kwaka amafaranga ngo bakunze kwita ikiziriko muri gahunda ya Girinka kugira ngo umuturage aziturire mugenzi we cyo kimwe n'umuti w'ikaramu mu gihe haje izindi nkunga za leta ziba zigenewe abatishoboye ibi ngo usanga bibagiraho ingaruka nko guhora bakenye n'ibindi umuntu udafite ikiziriko cy'ibihumbi 20 nuko ari umukene bituma ubukungu bw'amajyambere bumungwa kubera yuko nta hantu ba wisanga nta kuntu wa muntu basamwa inka ngengo nzabyishimire nanjye urumva umuntu atera imbere ngo ndindire nk'ubu kandi tuvuga ngo shobora no kunywa akagwa kanjye kubera ko banyimye yanga njyewe nahura n'umuntu w'umudugudu cyangwa w'umutekano tukaba twaserera nta mukena n'umwe wabonamo mu bubaye ahaye hafi ya bose ni bamwe bafite za nyakubahwa bwacya bari bubyare nta n'uwanywera ku mukenke ni ukuvuga ngo ayinywa yimena mu gatuza rwose mitsinga agabanye agira bitanu ngo usanga hari igikwiye gukorwa n'inzego zibifite mu nshingano bigahinduka kuko bibabangamiye wapi nubona ngo n'uyu musangiro nta muntu n'umwe ufata mwaya amafaranga wabonamo hano ubu bibereye mu mabare bamena mu gatuza ubwanwa bwahindutse umweru kubera urufuro muringanire abaturage abayobozi bakore inshingano zabo bigendeye ku murongo mugende mudutumikire turimo turarengana cyane uwo muti w'ikaramu nuveho icyo kiziriko kiveho bamenye ngo twese turi bamwe bahendukize amaso baduhe serivisi nzima bavuge bati utabona n'icyo kiziriko ngo abone uwo muti w'ikaramu nabona iyo nkunga ni ikibazo umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Musambira Nyirandayisabye Christine avuga ko atarazi ariko umuyobozi adakwiye kwima uburenganzira umuturage amwimike akwiye ngo nuko atamuhaye ruswa gusa bagiye gukurikirana bene abo aboneraho no gusaba abaturage kujya batanga amakuru y'abo bayobozi babaka ruswa mbere yo kubaha ibyo bagenewe ibyo ntabwo nzi umuturage afite uburenganzira iyo urwego rumwe rufashe ruswa cyangwa rukubangamiye ubwira urundi ubwo rero izo jese nazemeza kuko sindi nyine bagombye kukitugaragariza tukabagira inama n'abo bayobozi kuko umuyobozi ufatiwe mu ikosa dufite uburenganzira bwo kumukuraho bagashyiraho undi ni uburenganzira bwabo nta muyobozi n'umwe ugomba kubangamira abaturage bazana amakuru niba abangamiwe n'umudugudu nabibwira akagari niba abangamiwe n'akagari nabibwira umurenge dukemure ikibazo amazi atararenga inkombe ubushakashatsi bushya bugaragaza igipimo cya ruswa ntoya mu Rwanda RBI bukorwa babaza abaturage uko babona ibyuho bya ruswa mu Rwanda bwagaragaje ko yagabanyutse iva kuri 29% n'igice kimwe ku ijana muri 2022 igera kuri 22% ku ijana muri 2023 nubwo ruswa ntoya yagabanyutse muri 2023 Transparency International Rwanda igaragaza ko urwego rw'abikorera ari rwo ruzi imbere y'izindi nzego mu Rwanda mu kugaragaza ibyuho bya ruswa aho ruri ku ijanisha rya 15.60%. Transparency International Rwanda yemeza ko abaturage bavuga ko bahuye na ruswa babarirwa muri 3,000,000 z'abanyarwanda bari ku kigero cyo gutanga cyangwa kwakira ruswa. Irwa Isengwe TV1 mu karere ka Kamonyi. Mu nkuru yihariye yateguwe na mugenzi wacu Alfred Ntakirutimana ribanda ku baturage bo mu gace kiswe rw'ihene ko mu murenge wa Gitambi ni mu karere ka Rusizi bavuga ko ngo impamvu ku gace kiswe gatyo ngo ari uko ngo bahoze batunze inka cyane ariko ngo nyuma zirashira hasigara ihene zonyine ibyatumye bahita mu rw'ihene gusa ariko ngo izi nazo ziri gushira bakaba babona bizarangira hiswe mu rw'ingurube Alfred Ikaze Bazane,
Ariko bira ryo bitaga gushayaya kera bajya gushayaya mukirizeho kabana abacyacyo bajya bashayaya cyane eh nawe bajya gushayaya hariya mwarambaraga amaboko gutya ngaho abemera bose bazanezerwa baz bazaba mu mahoro atagira iherezo bashira agahinda basingiza rurema nuko mwashayaya mukamukiriza namaze gutagatifuzwa rangwa n'amahoro amahoro akomoka ku mana nzima iyo neza ineza iramurangaga humuriza bose yanga kuva mu cyaha yuko ataraza umunsi atabaza umunsi umwami w'abamaza azira kumujyana amina amina turi mu rwihene ni mu murenge wa Gitambi ni mu karere ka Rusizi ni umudugudu wo mu kagari ka Kingwa ko muri no murenge wa Gitambi abaturage muri kano gace bavuga ko aha hantu hahoze kera hitwa mu rwinyana ariko kuri ubu ntabwo hakitwa mu rwinyana ngo ahubwo hahindutse mu rwihene impamvu hahindutse mu rwihene ngo nuko ngo kera ngo inka zabaga aha hantu ngo zarashize icyakora hisigarira ihene zonyine Ko zakubitugira ni mugoroba. Nzayegeye. Tujyana kuri ya musozi. Uri musozi witwa? Ibunumbi. Bahita mu bunumbi. Ibunumbi. Harya uri awohejeho witwa ngo iki? Nawo buri iriya ni bunumbi cya mudongo ni iriya. Nuko. Kavukire yanjye naha. Tangira kuragira. Ni naho nsazi. Ubukanga kanaba naho nsazi. Inka rero uraziragiye. Inka ndaziragira. Icyo gihe mwahitaga ngo iki mbere yuko bitwa mu rwihene? Hayitwaga irwinyana. Hari nyinshi koko. Nta muntu wino wari uzi kunywa amazi. Mwanywaga amata? Cyane. Byarangiye rero inka zishize ziterera. Byarangiye inka zishize sinabura kubivuga kuko sinabigizemo uruhare. Abagizi ba nabi bamaze kugambanira igihugu dusubiranyemo nka nakwibonagamo nka kubonamo ikindi kintu uko niko inka zakendereye ejo bundi. Baje kwita mu rwihene rero gute? Hahise hitwa irwihene nyine. Ubwo nyumva inka zarashize hazi ihene. Nazo nta nizihari none. Inka zarashize haba mu rwihene. Hey, izo hene ntiziboneka. Kuki se zitaboneka? Mva. None se ko zijya gushyiramo muzahita mwita. Mu rw'ingurube. Ariko bati, tuzahita mu rw'ingurube. Nazo ntazo. Ariko badi niba ari umuntu nyine ubwo turayahuje numvise nanjye nanakwishimiye ariko baza n'abandi kubera rero ko ku bami ba kera aha niko akarere kari gatunze inka cyane zigenda zirangira rero birangira bahise irwihene zarashize bahita irwihene aba baturage kandi bavuga ko aha hantu mateka yawo cyangwa se ubuzima bwaho bwahindutse kuko kuri ubu bafite umuriro w'amashanyarazi ndetse icyakora nubwo badafite amazi ariko hari byinshi cyane babona byahindutse ugereranyije na rwinyana ya kera ndetse na rwihene y'uyu munsi murikeneye inka ngiye inka n'ukuri n'ukuri twongera tugire inka muruma mukeneye ko noneho inka mwageraga kera zigaruka noneho hakitwa mu rwihene baduha inka Nuko ari mugira sagira inka se abantu bafite gira inka none bangahe Mana ntabo pe Muno mu dugudu n'abandi bafite gira inka Ntabo bagenda batoranya twebwe barazi Nyine ni inka bangahe wabuzi bafite mu gira inka Ntabwa Batatu Batatu bonyine Bivuga ngo mukeneye ko babahereza inka n'ubundi mukajya kare akaba mu rwinyana Tukongera tukorora tunako tuhakabe rwinyana Tukaza tunywa ku mata Dore ubu nta mata umuntu ayeruka ntayo ngo iki usaza vuba kubera tudaheruse kuvuga birumvikane rero abo baturage bavuga ko baramutse noneho bongeye kandi bagahabwa inka hano hatahinduka izina hakagaruka rw'inyana kugira ngo bakomeze hitwe rw'ihene ndi mu mudugudu wa rw'ihene ya Kingwa ya Gitambi ya Rusizi ni Ntakirutimana Alfred naho iyi ni special report
kudushyira akadomo ku makuru twabateguriye. Reka nshimire mwe twabanye, nashimire kandi abanyamakuru bayagize mu ruhare. Njye wagejejeho ndi pisa gahozo, weekend nziza.